Ubundi Satani ya mbere agushuka ufashe telefone uri kwirebesha mu gitsina. We, ninde wapfuye? Ninde aje? Ninde ngukira? Iyo niyo Satani ya mbere igushuka. Abandi mushukwa n'abagabo banyu ngo muri kuri video call, ngo chéri, honey, boo boo. Kumva umugabo ari kukubaza avuga ati: "Iki ngiki ni kintera isesemi, nzagenda mbyereke data bukwe, mbyereke na mabukwe, mbabwire ko umwana wabo yananiranye, icyo gitsina hari undi mugabo yacyoherereje." Katubite abagore n'abagabo da, kuko numvise Yampano babimubazaho atangira kurya iminwa, aramufata ngo ubwo nyine ngo ngiye nguriya, ngo niwe ngiye guhita ngira umugore uwa mbere. Umushyize he ko abagore barushye? Ari nayo mpamvu ubona imitima igenda ibabyimbye, ibaturitse, irenda kubashwanyura. Yewe, nta nama nabagira uretse kujya mu Burayi. Uwa mbere umushyize he se, musore we? Kagati umugore n'umugabo gufata umwanya wanyu mukifata porono, mukora wuncence, Supiriyani asuhuza Damarisi, ubundi ubwabyo ugiye kubitekereza wasanga abantu bamwe na bamwe bafite uburwayi bwo mu mutwe, abantu ari abarwayi bo mu mutwe, mwebwe mutabireba. Abandi ba mikwano, ibintu by'inyarugenge, i Nyarugenge hahora hahengamye, i Nyarugenge hahora hagoramye, i Nyarugenge hahora hari show, ibintu byose biba biri show to show, ibintu biba bimeze neza. Gahati ba mikwano, nangiye nshimira abantu mwese mwamaze gukora subscribe kuri YouTube channel ya Shakira Mbonabita O 2025. Muraza kwihanganira umukameramani wanjye hano ameze nk'umuntu urwaye umusinziro. Kameramani we aba amenge akayongera amengamura. Kakati ba mikwano, nahoze nsoma inkuru imwe ku kinyamakuru, ariko nkuramo icyo kwiga. Umutwe w'inkuru wagiraga uti: "Yampano wagaragaye mu mashusho y'urukozasoni akina porono n'uwo yita umugore we yatanze ikirego muri RIB cy'umuntu waba warasakaje amashusho." Cyakora mureke mbabwire, RIB nayo yararushye pe. Justice kuri RIB pe, nayo yararushye. Ubu se RIB, ubu koko RIB murabona ari abana ku buryo batareba bakavuga ati: "Izi foto ni mwebwe mwazifatiye, zavuye muri telefone yanyu"? Igituma mufata amashusho y'urukozasoni ubwacyo kirahagije, ubwacyo kirahagije kumva ko muri abantu b'indakoreka, binashobotse rwose pe, abantu mudafite Yesu Kirisito muri mwebwe. Eh? Saba mujya mu buriri mwifata ubwambure bwanyu, none ngo twatanze ikirego muri RIB ngo umuntu ngo yafashe telefone yaje asakaza amafoto. Ibyo bifoto byanyu muba mubika muri telefone yanyu se, mwagiye mubyigumanira mwokabyaramwe? Kubifata nta kintu bitubwiye pe, ahubwo ikibazo ni uburyo mubibika. Muba mugira ngo ariko ubundi ngewe kamanze mbaze, umugore n'umugabo baba bifata porono, katubita abagore n'abagabo da, kuko numvise Yampano babimubazaho atangira kurya iminwa, aramufata ngo ubwo nyine ngo ngiye nguriya, ngo niwe ngiye guhita ngira umugore uwa mbere. Umushyize he ko abagore barushye? Ari nayo mpamvu ubona imitima igenda ibabyimbye, ibaturitse, irenda kubashwanyura. Uwa mbere umushyize he se, musore we? Kagati umugore n'umugabo gufata umwanya wanyu mukifata porono, mukora wuncence, Supiriyani asuhuza Damarisi.